Wowe uri umumanager, winyunyuza, urumva Rocky. Ah, Papa Cyangwe yavuze ko yamunyunyuje. Rocky ngo yanyunyuje Papa Cyangwe, amaze kumunyunyuza nta kintu yakuyemo. Papa Cyangwe akavuga ati: "Njyewe ikintu nakuyemo, urumva, ni uko nateye inda, narangiza nkunguka umugore n'umwana, ariko ikindi umufuka wapi." Ha, ngo mu mufuka we ngo yakoragamo akazi, usangamo akamaso nari. Irene, ikindi Irene yafashe Niyo Bosco, ngo afata Niyo Bosco yanza akanyuza Niyo Bosco, Niyo Bosco akaririmba, Niyo Bosco akandika, Niyo Bosco akarara ijoro, yaranza akanamufatirana n'ubumuga afite, akavuga ati: "Izo fime wambaye ndaguma nanjye nyure muri gize." Harya bavuga ngo niri humye. Yamara kumunyura muri humye, uduceri akadushyira ku mufuka, agakoresha Niyo Bosco amafaranga akayirira. Atangaza yuko se ngo bishoboka yuko yaba yaragaragaje imyitwarire itari myiza, yaragaragaje imyitwarire mibi, akaba ari nicyo cyatumye cyaragize uruhare rutaziguye mu kwirukanwa kwe. Oya, imyitwarire ubundi ijyana n'ibyo umuntu yinjiza. Ntabwo uzansaba amata y'inka wampaye ihene. Dot O TV Show.